Ubwoko bwa gatatu bw'ibiheri tugiye kureba ni ibiheri bifata mu maso nabyo usanga biringaniye atari binini. Ibi biheri bikunda kurwara abantu bagira imvuvu cyane mu mutwe. Usanga mu maso umuntu birwaye yagirana mu kandi kanya ukabona yakanyaraye. Rimwe na rimwe aranavuvuka mu maso mu gahanga hejuru y'umunwa usanga rimwe na rimwe havuvuka. Ubwoko bw'ibi biheri buterwa n'uko uruhu rutinjiza umwuka mwiza oxygen. Icyafasha umuntu rero urwaye ibi biheri ni amavuta y'umwimerere akungahaye kuri vitamine E na vitamine A, ariko kandi hari mask ushobora gukora ikagufasha. Iyo mask igizwe na avocat, cocombre ndetse n'ubuki. Ushobora gukoresha iyi mask mbere yo kuryama. Reka turebere hamwe uburyo iyi mask ikorwa. Nkuko mubibona aha dufite avocat, dufite ji ya cocombre, ubwo ni umutobe wa cocombre, dufite n'ubuki. Iyi ji ya cocombre nayibonye ndabye cocombre hanyuma nkayikamura. Hanyuma urafata avoka ushyire ku gakoresho uri bukorereho mask. Urashyiraho n'ubuki agace gatoya kakayiko. Hanyuma ushyiremo no kuri ya kukumbure. Wakoresha akayiko kamwe kaba gahagije. Uvange kugeza igihe byivanze neza. Hanyuma nibimara kwivanga neza ubona ko byivanze usige mu maso. Ni ukuvuga ngo urabanza ukarabe mu maso, nurangiza nihamara kumuka usigemo neza umare iminota nka 15 ubone kogamo. Iyi mask nayo yagufasha.